Noneho uwo mwana nkubwire, naramukunze, ni umwana w'umubyeyi sha. Ariko man, njyewe reka nkubwire, nungutse igitekerezo. Koko se? Aka gakeke wakantije agashyiramo, none umwana nkamwemeza, nkareba ko namutwara. Mugabo. Sinzi, Warakoze man. muri buhura se? Wowe kantize ndebe ko umwana mutsindiye. Gutyo gusa se nyigwe nyine uyijyane? Yego man, wowe wumva gutandaburiza. Akira, umwana reka mbikore. Ndebe ko umva yenza. Reka tuze guhura Sawa. nimugoroba nyine. Njye turabonana neza, ntaribi. Sinserere Turi nawe nyine. kumwe, ntaribi. Ndamutsindiye uyu mwana sha, yewe, ariko ibintu ugiye gukora. Twarahuye Nyakanombe. Umpamagaye mvuye kwigura agakeci n'indera. Hano. Niwe mbonye se? Sha, ndakubonye neza neza. Nubwo wahagaze ukansuhuza ra, wahagaze ukansuhuza koko. Reka nze ngusuhuze, nari ngize ngo ndibeshye. Sha, ntari bihagarara aho ngaho. Nkumbuye, nari nanagukumbuye sha. Wahura n'iki ko nanjye nahuye n'ibibazo biteye ubwoba? Ejo nafuze inkweto zanjye, ejo nafuze inkweto zanjye, bivuga ngo uyu munsi ni wikendi, zose baraziba bahereye iruhande. Urumva ibibazo nahuye nabyo. None ubu mvuye kugura utundi, ngiye kureba ko ubuzima bukomeza, ariko nshaka no gukora siporo. Erega mfite n'imodoka, nuko nayisize, imodoka nayisize, nuko mba nkeneye na siporo. Erega uzi igihe mba naramaze nicaye? Baba we, ubu ngubu numvaga ngomba gukora siporo, nkajya kugura agakweto, ewana nkatwaye gutya myifire muri siporo. Ariko nari nanagukumbuye, twajyana ukajya no kunsura, twigendera tugiye kunsura. Ariko umva nahuye n'ibibazo, reka njye n'umukire muri karitsiye baranzi. Ubu hari Bakunze ubwo bwiza bwe sajije harararararara, uyu mwari muherehe hasi hejuru, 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 unyura ku basore bakifuza kukubaza izina, wanyura ku basasa bakagukurira ingofero. Uri mwiza, uri miss w'ikinyejana. Sinjye njyenyine wakunze ubwo bwiza bwe, ahubwo ukundwa n'abantu barenga 100, ahubwo ukundwa n'abantu barenga 100. None niba sobanutse, bahora n'iki ko ngiye gato mbanze gutembereza. Ntiyazajya kamirwa, reba dore, reba tu, reba rwose ibintu tu ubona ntasobanutse. Dore do ibi byose, ewa we, no mfite n'imodoka nuko najyanye mu igaraje, yase muza ugenda n'amaguru ye. Baba data we, ntabyo byihorera, ahubwo wowe waratomboye wa. Naratomboye nuko. Ye baba data we, waratomboye. Bunini yacu. Dore zose, dore reba. Ibi ni bikeya nkweretse. Siko bikeya. N'ibindi se? Ye baba yewe. Birenze ibi? Reba, ntugire ikibazo, ukwiye kutazigera wicwa n'inzara. Wowe icya mbere kuba warampawe urukundo rwinshi, wariteganyirije. Nushaka warapimaga no ku muzani, nushaka uzapanuka, ariko wariteganyirije. Reba Chéri, we. Nushaka uzacike, ndagufite, ndagukunda chéri, ndagukunda noneho. Ukuvuga ngo Ruriyongere. Ibyo ubonye ni ibi ngibi, hari ibindi uzabona. We icya mbere ni urukundo, nta kindi. Nta bintu birahari. Ndawuguhaye rwose. Muruzi Wijyanire. abakobwa nanze. Wijyanire. Harimo abo nanze bo kwa minisitiri, harimo ahubwo wowe sinzi. Ukunda njyewe. Nahise nikunda. Aka. Kanya siko nari buboneke ko nari ngiye kureba akadogo kuri Ibintu Chéri, sinawuguhaye ibintu nawuguhaye byagenze umutima wose neza. wujyane rwose wujyane. Biroroshye. Bijyane. Ntugire ikibazo rwose. Jewe ibi byose, jewe hari n'ibindi. Yewe ibintu. Nari ngiye kuri ya famu yanjye kureba akadogo. Ati ntabwo ndi buboneke ubu ngubu, ndaboneka nyuma ya saa sita. Sawa sawa. Ite shaka do. Byiza. Ni sawa. Kazi karagenda. Niko mbwira sha, mbwira. Izi nka sha, izi nka urabona zari. Ako sha kado. Chéri, Urabona izi nka zanyweye amazi. Murekure. Uri kumwe n'abakobwa, izi ntabwo zanyweye amazi ntabwo zanariye. Chéri, ni Reba ibiki? kiriya kimasa. Reba kiriya Boss, kimasa. boss. Wamurekuye, wamurekuye. Umuntu aba yarashoye Yari wewe we. ibyo ngibyo by'ubusheri. Nyine yari we, yari Yari we. we se wuhe? Yari we. Uyu mukobwa se bite? Boss, nyine. Uyu mukobwa be? Nyine. Aradidimanga. Umva reka nkubwire. Nyine. Mu minota 2 ntabanje no gutekereza ngo ibiki n'ibiki. Nyuma y'iminota 5 cyangwa wageze iwanyu. Nyine. Ariko chéri, Nyine. nako ngo chéri nta n'isoni. Nyine. Njyewe ngenda nkoreka iwacu. Reka none nze se- nkubwire chéri, reka nze nkubwire. Iki se? Reka nze, ni ukuri rwose. Uzi Ni ukuntu nabwiye ukuri. iwacu ngo nabonye umugabo w'umukire. Muri sangahe? Uretse kuncika. Muri sangahe? Twavuganye sangahe? Kuramo. Koramo. Nawe tuziranye ko- Moza se nawe utanga. tuziranye. Nta n'icupa ryanjye yisura ngo amasaha untire inkweto ujyane wowe. Nawe Wowe ujyane. tuziranye. Reka. Barana babaye. Chéri. Oya n'undi muntu. Chéri, Chéri, ibiki? Nta n'isoni wowe. Nyine ibi ngibi. Ibiki? Uransobanurira iki? Nyine reka ndagukunda. Nari ngiye no kukwaka 100,000 nzi ngo uri umukire. Ndagukunda nyine. Urankunda unkunda iki? Warambeshye inshuro nyinshi. Uzi ukuntu ngukunda nyine. Nkunda Reka ndagire ni ngo shitani. uzamarire Ni icyo wamarira. shitani. Dore uri n'agashumba k'izi nka zose wahoze unyereka. Ni shitani. Izawe nta n'isoni. Nanjye njyaho ngo nze ngo mbonye nzama Ni bose. shitani. Ubu nari nzi ko ngiye kukwaka n'100,000. Ni shitani. Nkaryoshya. Nari nzi ko mbonye umukire. Chéri, ibiki? Nyine ni shitani. Nta n'isoni wamarira. Shitani ni Subiza amaso inyuma. Nawe uragiye ko uranzi ariko ariko n'ubu agasenzi nako kani.